Baraka tumaze kureba hano kina umukino wayo wa gicuti n'ikipe ya Muhazi United match rangi ari igitego kimwe ku busa igitego cya Rayon Sport cyatsinzwe na Charles Bale ni Rayon Sport twavuga ko iri gutanga iyihe shusho ya sezo igiye kuza urakoze cyane Antonio ni Rayon Sport twavuga ko igiye ifite amadeshe menshi mu kibuga kubera ko ni ikipe ubona ko irimo gukina yego ariko hari byinshi bitarakosoka asiritse mu busatirizi busatirizi bwayo urabona ko buracyari hasi cyane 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 kuri aba basore bo ku mpande ubona ko ntago barimo guhuza urabona ko mu busatirizi niho bagikeneye gukora ibintu byinshi siratuko n'abakinnyi babo twavuga ko bitezwe ko ari bo bazajya babanzamo ntago barafatisha cyase bamwe ntibaratangira no gukina ubwo twavuga nk'aba babiri baheruka kuza nk'uyu Nathanael ndetse n'uri mu Senegal ariko urebye pa play bakuye mu magaju ntago aribona urabona ko umutoza aramukinisha ha mukanya akaba mukinishe hariya ntago arabona umwanya ari buhamye ngo tumenye ngo pa play umwanya we ni warimo gukina agomba gutanga mu musaruro Haji ni umukinnyi mwiza urabona ko yazamuye urwego ariko aracyafite byinshi byo gukosora sirutu kuri finishing ye sirutu kuri muri final third kugira icyakora agezemo hariya muri box ko a reaction yakoze yo kubona baro acenga umuzamu ariko umupira uteranze izamu ririmo busa hari byinshi agifite byo gukosora wareba Charles Bale nibyo atsinze igitego ariko afite amadeshe menshi naburiya nibyo iki amakipe menshi akunda bataka bakina nka Charles Bale bajya hirya bajya hino bagaruka bajya hano hose ariko nanone hari ikintu kimwe ubugomba kumenya Antonio ntago muri match uhora ubona okazie shane sheshatu zirindwi umunani bivuze ngo rutayizamu husha okazio ebyire eshatu enye ntago uwo rutayizamu akunda kuba ari umuntu warirayingaho ko muri ya match uzasanga adversaire ahagaze neza bigusaba kubona okazi yimwe kugira ngo uyikonkretize birangire ubona ko we ntabwo ari tayari kuyitsinda icyo gihe utayitsinze rero birangiza utakaje match iyo utakaje match burimo gutakaza amanota iyo utakaza amanota ubutakaza igikombe navuga ko ubusatirizi bwa Rayon Sport nibwo butaramara kwibona ariko urebye mediane yabo urabona ko uri bujyemo wese ari buze gukora ibintu bye batangiranye sefu na Rishari basa nkaho umwe ari gukina gatandatu ndi ku munani pa player akina nk'icumi basoje harimo Majariwa harimo na Fisto na Haruna urabona kandi nubundi bakomeza kudomina urabona ko Mediane na Kevin ubwo yari yatangiyemo urabona ko Mediane ya Rayon Sport wajyamo wese siritu ku mazina turimo kubona Rayon Sport ifite ni Mediane izabikomeye ni Mediane n'umutozi izamurwaza umutwe kuyitoranya ngo batatu bari banzemo wenda n'abandi babiri cyangwa batatu n'undi baza gusimbura bizagorana so defense iri bien organisé urabona ko mbarenga nta kibazo afite urabona ko bugingo wa Kim nta kibazo afite yaba Omar Nying yaba Aimable dutegereje kureba uyu munyasenegale ngo azitwara ate mushyashya ariko urabona ko nibura aba babiri iyi partnership ya Omar Nying na n'uyu muvandimwe Aimable Nsabimana match ebyiri bakinanye iyi yamuhaze ndetse n'iya Gorilla bankeshejemo igitego kimwe ariko ubona ko n'igitego bankesheje cyari igitego cyo muri Cafuyage niko n'abapashije baransa ba deuxième poteau batsinda igitego niganije uru wari warangaye utari wamarutse neza ariko urabona ko bo muri défense centrale ku mpande bahagaze neza so Rayon Sport ikibazo kinini mbona Robert Nyagiye kurwana nacyo ni ukuvuga ngo ese uyu mupira uvuye muri Mediane ugeze muri attaque barawukina bati eranga kangura mona ko ari umukinnyi mwiza ariko urebye imikinire ye urabona ko iranga kanga ntabwo ari wa rutayizamu bareyo basaga nkaho bari barishyizemo ni umukinnyi ushaka gukina nimero icumi ushaka gukina ku mpande kuko urabona ko dernier passe ya nyuma ni ikibazo kuri adversaire ari passe abongereza bakunda kuvuga ngo ni open up the opponent ni ukuvuga ngo gufungura adversaire yari yabannye Mediane defense yabannye ugatanga ya baro iti shwanyuza ekipe niyo barahaye Charles Bale yabigerageje inshuro nyinshi ukabona ko ni izo bita killing pass urabona ko ni umukinnyi mwiza ariko Rayon Sport ikibazo igiye guhangana nacyo gikomeye attaque yayo
attacking ubwo turategereje ibisubizo ku bakinnyi bashya bamba baraye bakiriye ku munsi wejo hashize abarimo umunyagabo ndetse n'uyu munya Senegal ntekereza ko ku ikipe nka Lyon Sport abafana bizere ko igikombe bamaze imyaka 5 badakoraho ko bagera ku 2019 n'ubundi ni Robertinho wakibahesheje byibuze uyu mwaka 2024-2025 abareyo hari ikikombe wabizeza bitewe na pre-season maze kureba Lyon Sport bitewe n'amazina ubona ikipe ifite n'ubushake ubuyobozi bwa Lyon Sport bufite Lyon Sport yatwara igikombe iramutse ihuye n'izi factor eshatu zikayihira factor ya mbere ni ukuba abakinnyi ya Rokrise bayihira bakaba beza iyo factor ni imwe muzatuma itwara igikombe kuko hano mu Rwanda twabibonye ko abakinnyi benshi baba bari ku rwego rumwe iyo bari ku rwego rumwe rero bisaba ngo ubu ufite abakinnyi bakora difference nimba ufite abakinnyi bakora difference ugatsinda match watwara igikombe utsinda match week in week out match ikuyinde iyo nimwe factor ya kabiri nuko maximiza kubabonera ibyo ubagomba icyo bita amafaranga Lyon Sport ni hembere gihe premier kazibonera igihe aba basori ka bamotive nuko mbivuze abakinyo mu Rwanda abenshi bari kuri revimwe igitandukana ni motivation motivation Lyon Sport ni bi ishobora kutaba hejuru ya APR ishobora kutaba hejuru ya polisi ishobora kutaba hejuru ya mukura cyangwa kiyovu ariko iyo babemereye ikabonekera igihe ikabanyura abakinnyi icyo gihe watwara igikombe factor ya gatatu ni task y'ubuyobozi yego factor ya gatatu ni factor yitwa ngo coaching staff ya Lyon Sport kuba stable kuba stable ni iyi Lyon Sport abantu barebe ibikombe bine reka mvuge bine iheruka gutwara kuva 2016 ni ibikombe yatwaye muri bine bitatu yabihawe n'abatoza batangiranye nayo sezo 2016 Masudi Juma yasigariyeho Ivame na yeta twari igikombe cy'amahoro 17 ngo twara champion yatangiranye na Lyon Sport 19 Robertinho yatwaye igikombe cya champion yatangiranye na Rayo hanyuma hari ingingo igikombe yaruka gutwara yari yatangiranye na Rayo izindire igihe Lyon Sport yahushije igikombe muri kuva 2016 reka bari homera mfatire hafa aho ngaho ni byibura muri sezo yahinduragamo umutoza uhere kuri ba Ovambe uje kuri ba Javier Martinez Espinoza uje kuri ba Masudi Juma birukanwa hakaza ba Pashiao Rike Maere we yabaye wa kabiri ntago wamukondana cyane niwe n'imbere ya 2015 2014 ugende urebe niyi sezo ishize Nasezi ishize ikintu cyabakozeho gikomeye nuko gutangirana umutoza bagahindura abatoza hagati muri sezo Yamene Zerefani kuzana uyu Mohamed Wadena wagafata hagatwa kuko asa nkaho ariho nawe watoje imikino myinshi muri Lyon Sport sezi ishize so navuga ko ikintu kitwa stability muri coaching staff niba taki maximize still nta gikombe watwara udafite staff technique ihozaho kuko umutoza ibyo ategura mu bakinnyi abakinnyi naga ari amarobo nuza n'umutoza mushya aratangira azero natangira azero abakinnyi barasabwa kubanza kumenyera ibyo umutoza mushya banatanga umusaruro wa memuto ibyo bintu biragoye nimba bigoye rero biragusaba ko wa mutoza wawe aza kukubera mwiza ntimugire ibyo mupfa bijyanye nawe wewe nk'umuyobozi ugo ndavuga mu buryo buri finance ndumva nta kindi mwapfa gupfa ahasigaye igikombe wagitwara na APR nushaka kuyirebe wibuke ninde muntu wasigaranye kipe muri sezo hagati muri APR yagatwara igikombe ntawe Yes ubwo rero ni bumwe mu busesenguzi bwa mugenzi wacu Mubaraka tuyizere yakoraga ku ikipe ya Lyon Sport hano kuri Kigali Pele Stadium ubwo tubabwira ko ikipe Lyon Sport iri gutegura Rayo de igomba kubera kuri iki kibuga nyine nariho ku munsi wa gatandatu ubwo izabikina n'ikipe ya Azam FC ku munsi wa gatandatu ku isaha 12 hano kuri Kigali Pele Stadium turabashimiye murakoze cyane